kuri bebe no kwifese nkuko nawuze usuze uri iki bebe kwifese eh tumamo nago ari bebe kwifese usiko bra nebo kunaze yigira nka bashatse kunyereka kari ndu umwana nari incaje mu gihe cyatambutse rero mu gihe namenye agaciro ku mubebe ubu nigize umubebe ndi bebeza wenda tutagiye mu bintu bya choke gusaza ni mu mutwe kuko kujya umenye uko ubukarani gusa nabikuye kuri mama kuko mama yakoraga imirimo itatu yacuruzaga turabitu dushashi turacuruza ikigage nabira bya ngo ni imigori ngori byari bikiriho bifatanya ntabwo bizakajya guhingira no karafite imirima ako kavuga ati mwana wanjye nuzumve ko nahinze ngumve ko nzatera imbere byatumye atawa mugabo we bari babanye neza batanagiranye ikibazo kugira ngo afashe babana be bambere uwo niwe mubyeyi arenze no kuba umukebye Hujan hanu kare, dorang buat nak kare rumput je. Urumba. Kuki mampu pelut sekali dalam rambut. Pasti kamu cium nunda bukti perang. Insani pun beri insani nak ini semua. Reka. Kuri apa sih mu? Kisah ini. Jadi nama si mumba kurakai. Ati mana wanji? Uracyari muto akandi kubyibuka ndabona urishimye cyane kandi ngena ngibyishimo nabigize gatizwe cyo utishimye mama te mwana wange igihurimo ngena rimbabaye naga ati mama wibabara anagomba kwishima n'abandi bakababara ahubwo yirengagize ko babaye umve yuko igihurimo ari byishimo gusa kuba mfite ubufite ibyishimo Yes, reka mbashimire cyane mwese mukurikiye Igihozo TV nizere ko meze neza cyane. Mwese mwakoze subscribe, mwakoze like, comment, share ku nkuru zose tugenda tubashyiriraho ku Igihozo TV umunsi ku munsi abadukurikira kuri Instagram Igihozo TV muri abantu bakomeye cyane. Abantu bose baba badukurikira bari hanze y'igihugu, ndavuga abantu bari za Canada, America, France, mu Budage, mu Butaliyani, mu Bushinwa naho dufite abantu baba badukurikira neza cyane tubabwira tuti Sun Chen. Na hong wai ngai. It's a ikupo ma. It's a iri in da ho wa fa in da ho ho lai. It's a iti ingu wa fa in. It's a. Ariko se. Ariko zigeshi lwa chama. It's a ni ningo kuvuga ngo nyine ururimi rwose ntabwo bisaba ngo wenda ngo urwige ariko bitewe n'ubuzima burimo ugomba kwiga icyo ikintu cyose kugira ngo ubeho kuko nk'igi yes cyagufasha kugira ngo utere imbere kuko nk'ibi ngo bigishimwa kuba nakivuga ngo nk'akazi nkora mura n'abantu benshi barenze ururimi navuga ngongera mu gake basi bumve kugira it's a ingingi bumba it's a line all time it's a ingingi ufi Itai baje. Nonka akan singkonka. Ah, itiki kup. Yes, nuko mubabona kuri Nuko mubabona kuri kamera za Igihozo TV nabagabo babiri bakomeye cyane muri iki gihugu. Umwe muramuzi cyane musanzwe mumubona kuma televiziyo yagiye atandukanye muramuzi n'umuhanzi ukomeye cyane wa gospel hano mu Rwanda. Tima mu Jean Baptiste. Kurundi ruhande hari umugabo witwa Eric. Walik. Eric. It's hitting it out. Okay, bishatse kuvuga murakoze cyane. Kuvuga mwaramutse izina ryanye nitwa Eric. Oh. Okay, nice. Ubwo abantu bari mu Bushinwa rero bakuri iki Igihozo TV. Reka duhite tubasuhuze cyane tunabifuriza kugira ibe byiza cyane. Ariko nanone munadukorera share mu Bushinwa bari aho ngaho. Mujye munabigisha ikinyarwanda kugira ngo bakurikire ibiganiro by'Igihozo TV. Ubundi ibintu bigende neza cyane. Nge uguhe ikaze muri aka kanya rero nitwa Abuwizi. Abantu benshi baranzi ndumwe mu banyamakuru bakomeye cyane muri iki gihugu. Ya ndakwemera mami. Muri entertainment. Ura musore n'umwana mwiza mami. Umusore urambutse ameze nk'abarasha. Ubona ari umunyarwanda mami. Wow. Ameze nk'umumetizi. Oya mami narenza aho umumetizi. Inyuma ya kamera turashimira cyane umugabo witwa Mujyamanisha. Witwa Theo numwe mu bagabo mu Rwanda ubyibuke twamusanze hanze muri Jamaica amwe hamwe hasi amaho hano harameze ukuntu none twamukuye byagaze kudufata ko dushaka cyane rwose Theo kabisa ni umuntu ukomeye cyane uri kudufasha ku mashusho kugira ngo ibintu bigende neza cyane munadukurikire tumeze neza cyane kuri kamera tima muri kumubona uburyo ari smart agaragara neza cyane so urambutse rwose tima umeze ute I'm okay
twatangiriye muri blague z'igishinwa abantu tubashyira muri mudi kiganiro ariko buriya abo ngiye ikintu cya mbere nkunda iyo ngiye nko kuri social media nkunda ibintu bindura mu mutwe mana kuri ibintu bikurura mu mutwe ukumva wishimye ukumva stress warufite zigabanutse ukumva nyine ubaye pause mu wundi mwanya yego umutwe ugahita umera neza cyane. By the way, nubwa mbere mbonye timamu yambaye kuri ya ngewe gutese mano yadikaje wumva eh yambaye ngaba uzimavu se abo imavu ya mbere twari sobanukiwe kandi twari imenye mbere twarerewe mu buzima butuma wambara neza abantu bakagira ngo waguye hari cyo bitwa bita kugwa mu itorero ryacu rero namenye ko itorero ritandukanye n'idini ntago itorero ari ryo dini idini ni inzira inzira ikuyobora ariko iyo nzira ishobora kuhita na kuyobora ikuyobya so Imana ikintu ikunda ntago ikunda idini ikunda umutima w'umuntu true rero ibyo byagiye bituma tutambara neza bigatuma twambara ukuntu nyine idini rikubwira bakabwira ati ni wambara itise ambara nk'umurokore ni wambara nk'itise bera sasa nkubwire bawe ati ni wambara itise nibwo uri umukristo naco wakwambara ikoboyi ngo waguye mana uri kubyumva yego Mana byaramvunye sa yo buwizi nge nakoreka nibukije wenda abantu mutipe n'umusore rambutse mana ara urabibona reba mana nagakeneye wenda ngumurasha cyamwongereza akeneye abashyize yes ntago akeneye umuntu ufite umutima buri umutima imitima iratandukanye umutima mugufi nuri hagati n'umuremure urenze akose uretse iri imitima irasumbana oye nese urayizi cyane umutima ubonye umutima impamvu nawe ubonye wangezeho urongera umvamo yes kwarukura umutima ubufata mu biganza ukawumviriza ariko nka kwa kundi na kwa kubyumva mana njye bura njye nubwo wanda ndenda kinde cyari kibebe nava ko ndi kibebe ariko mu kibebe nago mu myaka ari ubebe no mutwe rawo ndu mu bebe urakwitwa kuri bebe ni ku ifese nkuko na wuse wose uri kibebe ku ifese tumwe nago ari bebe ku ifese usiko ne bwo kunaze yigira cyangwa bashatse kunyereka kari ko nago levo ndiho levo ndi ndenze no kwa ba bebe uri kuye levo urumva none ubu naragiye ndifata kuko ndabizi neza yuko mu gihe cyanjye ndi umwana narashaje subiramo gukana uvuze ndi umwana nari incaje mu gihe cyatambutse rero mu gihe namenye agaciro k'umubebe ubu nigize umubebe ndibebeza ndagenda nihindura none umwana uri hasi y'umubebe kandi imyaka ari myinshi ariko bwo ni myinshi imyaka myinshi ni ingahe mana imyaka myinshi timu reka mubaze wowe ufite mike ya se uzi yuko umuntu asaza bitewe n'ubuzima arimo ubundi hari wenda tutagiye mu bintu bya choke gusaza ni mu mutwe urakoze cyane uzabona umuntu uri mutoya ariko ashaje ubona umuntu uri mukuru ariko ari muto kubera ko gusaza ni mu mutwe urumva hari umuntu mukuze rwose ubona ukabona ni umwana mutoya bitewe n'ukuntu yifata bitewe n'ukuntu arya bitewe n'imibereho abamo sibyo ubuzima asanzwe abamo icyo gihe rero iyo wigize wa muntu utiyitaho ntiwimenye ngo umenye ngo nkeneye iki ndashaka iki nshaka kujya hehe ngeze uratakara ugasaza mana Eric ari kinera ajya nge nunga retim ikintu ashatse uvuga gusaza bamugane mu mutwe ngubu mama yigize kumbwira uyu munsi twese turi kumwe kuri noheri abantu bose twishimye cyo gena basi mu makuru akari ati mwana wanje uracyari muto kandi uri kubyibuka ndabona urishimye cyane kandi nge nago ibyishimo nabigize ngatizwe cyo utishimye mama ati mwana wanje igihurimo nge nari mbabaye naga ati mama wibabara igenge ntababaye wewe abantu benshi bari bishimye kana gushobora kubabara ngo abantu bose bababara wowe ugomba kubabara kandi bakishima ana ugomba kwishima n'abandi bakababara ahubwo yirengagize ko babaye umve yuko igihe urimo ari ibyishimo gusa kuba umfite ubu ufite ibyishimo yes kuba warambyeye hari ababuze abana ariko waramfite ni wawe gutubabara icyo gihe arameruye arambwira ati mwana wanjye kuva mvutse umbwiye ijambo rikomeye yarabwiye umugabo yifamu y'inka yose uri muri ba basore bakuze mu mutwe cyane ariko imyaka ari mike njyana wenda ibyo wenda hari ikiganiro muzigira kumva umunsi umwe yavuze igihe kuvuga ngo ubuzima kuba mumeze gutyo no kubera ubuzima araciyemo ntabwo abantu bose bababaye kimwe nakuriye mu buzima burenze ubw'abandi bundi ntabwo nzi wenda ko ari bw'abandi ariko narababaye kuko nyine kuba narize nakuvuze yuko nabyanze ariko nakuriye mu buzima
urenze ubu utakwemerera kwiga munatana tuba nuko wenda nabona nakana nirindazi rimwe umvuge ngo ndashaka irindazi ryo kwiga kugira ngo nge kwa kuri najyaga muri pubere kujya mbe nabona ikintu nza kujya n'uzi gihe ubona umwana mu muhanagaje gutoragura irindazi muri pubere mu museke wowe ahubwo uzamurusha ubwenge kujya mu museke muheza nk'amafaranga akira ryo kujya umufashe yes n'uzi gihe ruse kumunwa ni imbobo n'iki ubu bobo nuko ari ubuzima rimwe bibaye ngombwa ya burenga akaba umuntu muzima cyane peke use ko iri hari abantu babimbobo kungeso urakoze bari mu miryango ikize bakaba imbobo bakigira imbobo bivuze ngo imbobo zirimo ibyiciro bibiri hari ikicho kimbobo cy'abantu batabihisemo timu nakurengagije hari igihe umujyango nawe utuma ubimbobo yes hari igihe papa waba adashobotse cyangwa mama waba adashobotse ugasanga ibyo ndi ngo papa yanyweye inzoga aratashya undaguye mama noneho mama wabuje inyafite arawugutuye we mu kumara kugutura nago wowe nkawe nahura cyane mu peti nago uzigira utekereza ngo nibyo umujyango wozaye tufata indi shingaro nazancu tufite abavandimwe bari hanze bahita bakwigisha ibindi bintu bakabwatsi tujye mu biyo bya bwenge ugatangira ubuzima bubaye bubi sibyo nago rero narenganya yuko umuntu nago wowe wajya kwa icyo gihe abari wowe icyo gihe biterwa na family ariko so wa muntu kubonyamo nk'imboba zategeza kari family yakoze abona kari wabikoze kanago umujyango n'ujya ku ruhande nago uzavuga kari wowe uri ufite amakosa uzigiraho uzavuga ngo uri amwana we watunaniye nago azavuga kari wowe aribo bakunaniye kuki umwana atagira igitekerezo se cyo guhindura izo ngeso mbi ziri mu muryango ubabyeyi mu bushobozi bw'umwana ntago harimo kumanaginga family ye papa na mama ari abana bajye bahindura papa na mama biterwa n'imyaka bafite ubu se wabona umwana ufite imyaka 3, 5, 6, 10 ugahindura mama na papa ntago bishoboka aho birumva ijambo sibyo ntago twese dukura ko dufite ababyeyi ntago bibaho hari abantu barengeje na kwijana rero tubara abantu ijana kwijana kuko twese niko mubare tubara abanyarwanda cyose n'abanyarwanda abantu bose babara ijana kwijana ntago abantu bose ijana kwijana ariko tubara imiryango nshobora ngiye kuba mfite papa na mama namushikiwe na mukuru wanje bari hari yaboneka tubare kwenda gusazanya namushikiwe tubare papa na mama mama ashobora kuba nyishimiye ariko papa atanyishimiye cyo ni ibintu bibiri ugasanga mama arankunda ariko papa we sankunda cyangwa papa aragukunda mama ntagukunda ibyo ni ibintu bibiri wano iyo buri uzi uzaba ari mu bintu bibiri iyo papa atashye yamweye ngo ware bahundagura cyangwa se umwe muri ariko ntabwo habura umuntu uza kugukiza akavuga ati umwana uri kumurenganya ibyo ni ibintu by'ahantu henshi apana no kuva na kera n'ubu biracyaba uzacunge mu miryango myinshi kwa kuntu umuntu ngo naburaye ngo umwana we wabiteye ngo ibi n'ibi umugabo yasaze yatashye yanyweye ugasanga wowe ukavuga ati se ko twaburaye yanywereye iki si amafaranga yanywereye iyo se yandi yanywereye muri mba yanywereye 2000 cyangwa 1000 aduhaye sense akanywera sense ntabwo twajya ugasanga imiryango iri gushwana gutyo ariko babandi bo ku ruhande bo bakumva yuko umugabo ni wowe n'imbusha ukavuga ati ukabwira umuturanyi ngo umugore yaranani kandi ugasanga niwe wananiranye byandi bavuga ngo wangwa hagati y'abigira ngo babiri ngo abarimo wigira nka umwe abayigiza nkana urakoze cyane ntabwo rero abantu babaza ukuri kwabo uri imana n'imenye ukuri k'umuntu n'umuntu nyirako arakumenya urakoze cyane wowe ushobora kuba uzi kwabo nanjye nkabanza ukwanjye nimba wowe warengeje ushobora kuba nariye sibyo ukabumbona gukye nza gukwa vatura mwana yari ako nshobora kuba nari kwera cyo kwira ubuzima wenda dukomeje tunabwira abantu badukurikiye yuko akenshi usanga hari nibikomere bigera ku bana biturutse mu babyeyi hari nk'umwana w'umukobwa mu minsi ishize wampamagara arambwira ati timamu mfite ikibazo numva ntazakunda nise kubera iki kubera ko papa we na mama ntibabanye neza bahora mu ntonganya akambwira ati se ko mbona abashwana ko batajya babishima ngenza ashaka ngo bimarire iki abantu bamenye ko hari ibikomere biterwa n'ababyeyi sibyo ibyo bikomere rero biterwa n'ababyeyi ababyeyi barimo gukurikira kino kiganiro nibamenye ngo umwana wanjye ngomba kumurira gute niba narabaye mu buzima butari bwiza reka ngire ibintu mpindura uri kunyumva neza numara kubihindura uzaba ugiriye inyungu uzaba inyungu abana bawe cyane hari ubuzima bazabamo hari nubwo batazamo kubera wowe hari umubyeyi umwe nshaka ngenda umusiga ntuye mu mashimwe ntuye mu bintu byo gushima nkunda n'uko nukoresha ingero ingero wo nkoresha nizo zo nyine sibyo hari nk'umumama umwe duherutse kuganira ari muri Amerika nanareba kino kiganiro arimenya uyu mumama yari amaze gushaka abagabo batatu abantu bagabo batatu uwa mbere yamubereye mubi ntibahuje ashobora kuba ari nabo bamubereye mubi ariko ibyo simbizi ndeba kote tubashije kuvugana uwa kabiri nawe ni uko hanyuma uwa gatatu we ntiyigeze amubera mubi ariko yatekereje abana be aravuga ati abana banjye twabyaranye n'umugabo wa mbere babaye gute ni umugabo mwiza koko arankunda aratuje ariko se ko ari umugabo
nkoramo igihumbi cyangwa bibiri nakorereza abana banjye bandi akagira ikibazo byaranye na wa mugore wa mugabo wa mbere yego nkore iki no mubyeyi umurugero rwiza kubera ko we yarenze revo yo kwikunda akunda abana be yego kuba bayeho neza we ntago bimushimisha ahubwo nezezwa no kuba yaba abana bibabaho neza yego gwa gukunda bafite byatumye atawa mugabo we bari babanye neza batanagiranye ikibazo kugira ngo afashe babana be bambere uwo niwe mubyeyi arenze no kuba umubyeyi uje nta nubwo ari dore ko nta gari umubyeyi urumva kuko impamvu ibyo bintu ushatse kuvuga byambayeho nge nagize mama mwiza ngira papa mubi yo wenda sibyo abavandimwe banje bamunze kurenza wenda kurenza ababyeyi banje kuko ndo batunyengeraho ndi aka kanya nago navuga ngo nababyeyi mama we yarankunze abona yuko no kwigana bishaka kuko nyina ratahaga nagera mu rugo asanga ari hari ibintu bitari byiza nkabona nago ari ibintu byishimye ko mushiki wanjye yarakuze ako mushiki wanjye nabwo mu gukura ari umuntu wihigira kugira ngo abeho nawe ari wa muntu ukurikira ibya famiye akavuga ati nzabafasha kuyabumvikana kandi nge kuko nari umusore na burana nago umusore atandukanye umukobwa ndinumvaga ko ibintu barimo gukora n'abantu bakunaga ari nge ngomba kubigisha bagomba kwigisha umva ko binazabibushobora nagira mu rwanda kuramo uniform nkweta nige najyaga no ku ishuri banyoreza ku ishuri nkajya kwishakira ibiceri byo kwirira nkajya mu kiyede nkajya kwihigira amafaranga cyangwa guhingira abaturanyi n'abana n'abizi nkabifindafinda kugira ngo mbona yo kujya cyangwa nkajya nkicara nko ku mukecuru utazi kureba kuko ari umukecuru duturanye ku bantu utazi kureba nkamuragirira inka akajya n'umushumba mwirirwa nzikama aricyo bita runonko nge nuwatsaga runonko kugira ngo nge nkakama n'amata kugira ngo mbeho ntabwo nari nzi ngo umuryango usute ariko bagakanya numva yuko umuryango ari watumye ngera aho kuko iyo batambyara ngo nakabaye ndi papa we mwapfaga iki papa ni umuntu akundaga kunywa kandi afite abagore babiri ako ni umuntu akundaga kunywa ari umuntu udakunda mama utanamwubaha rero njye kubona njye burana n'ubwo mbona gutya na imbere y'imeze nk'umusazi mama we niwe yari umugore wa mbere cyangwa kabiri mama yari umugore wa kabiri yari umugore wa kabiri ariko umugore wifasha uzi guhiga ubuzima kuko kujya umenye uko ubukarani gusa nabikuye kuri mama kuko mama yakoraga imirimo itatu yacuruzaga turabita udushashi turacuruza ikigage nabira byabindi ngo ni imigori byari bikiriho abifatanya ntabwo biza akajya guhingira nuko yari afite imirima ako akavuga ati mwana wanjye ntuzumve ko nahinze ngumve ko nzatera imbere ngomba guhigira n'abandi kugira ngo nshake bya bindi batabashije mbikore bampa icyo nshaka kugira ngo wowe nunsaba niyo kayi nyikubonera ako kanya fata urakoze mama ariko kubera bya myumvire ya kera nkumva icyo nshaka cyose ntabwo nyeye inka kubera kumukurikira ibyo akora bagasaba yuko nabigeraho ariko icyo nakibutsa abantu ntuzumve yuko abantu bose ari bamwe ntuzumve uko wishimye ngo n'abandi barishimye ibyishimo birahenda ubu aka kanya ndishimye naho nshuye umuntu wese umbonye arishimye na mama wambyaye nambwira tutazigira usaza kuko ngiye nyiriho wenda ashaka ninsaza navuye ku isi nawe uzaveho nina nabyo nsabira imana nubwo wenda bidashoboka ariko imana nziko izabimfasha mama yarambwiye ati mwaranye mwemerewe icyo mfite cyose ntushaka kuzica abavandimwe muzicane muri makeya umwana w'ibyishimo bya mama binarenze wa undi kwari kubyambona nge ntabwo ninshaka n'umugore nubwo wenda namufite n'icyo mukunzi nakundana nawe n'aka kanya none se eri umva nkwibariza akabazo kamwe ko hari abantu bavuga bati wenda nturashaka uri umusore ariko hari umuntu ushaka nk'umugore akamurutisha mama we we kuri revo yawe wumva umukobwa wakunda yaruta mama ntamuruta bimeze bite cyo ntabwo bibaho kubera iki bitabaho se kubera ok buretse gato ku giti cyawe gutera ingingo ya mbere reka buretse gato itsayigita mawurangaho itsayigata itsawumva buretse no kuvuga ngo umuhungu umwe amaze aherutse kumpamagara arambwira ati njye umugore wanjye niwe uzaba ufite agaciro kuko ni amahitamo yanjye mama namuvukiyeho ariko sinamuhisemo uri kubyumva abo cyane ati namuhisemo ariko singe we ni imana yamuhisemo ko muvukiramo ariko njye si we nahise yahisemo aravuga ati njye amahitamo yanjye numva ari umuntu ufite agaciro umugore cyangwa kuri Eric rero nyine we yavuga ko umugore ufite agaciro kuri we kuko yamuhisemo buretse gatoya ndanakunganira ariko mbere yuko wenda tujya ku byanjye kuko njye ngiye ku byanjye nshobora kutamuvuga neza bitewe n'imibereho yanjye woya buretse gatoya tutaragera aho hose ku giti cye nk'umuntu ufite umubyeyi wakwitangiye
akaba intwari ku bwawe hari umuntu muruta reka rero nge mbibutse nanasaba n'abantu wese twese muri kunyumva sibyo icyo mushaka icyo nshaka gusubiza nibyo abashije kumbwira kujya mukurikije cyo ngiye kubabwira nago icyo ngiye kukubwira umugore washatse yaguta sibyo n'umuntu mwashwana mukarwana gahita guta wanamusaba imbabazi bigasaba kujya gusaba ababyeyi imbabazi sibyo niyo bakoze ikose urakoze byo ni ibintu byo ukabikana saba kutaho byishye kujya umusaba imbabazi ariko mama we wakubyaye yaguta sibyo buretse nkunganira noneho rero muri yandirimba ivuga ngo umusaza ni umujeni ahubwo tusiremo ngo umubyeyi ni umubyeyi ariko umubyeyi ahora ari umubyeyi ijana ku ijana ari ijana ku ijana kuko buramukurikira hari ikintu ngiye nshaka kubibutsa nago wowe buriya biranambaba nago mpacaga kubivuga nago ngiye niyo mpamvu nanga urukundo urukundo umuntu ari inzozi kuko abantu benshi dukundanye bashaka kungura mu byo mbamo kuko abantu benshi bumva ko nari kumubyeyi kandi ndamukunda uramukunda cyane binarenze uko nabitekereza ariko eri buretse gatoya Eric ubanze umenye ko unibuke ko hari abagabo nanone basenya kubera ababyeyi sibyo umuretse gatoya kubera urukundo rwinshi ukunda mama wawe bigatuma ushobora kudakunda umugore wakuri leva akeneye ukamukunda kuri leva y'umubyeyi yasanga waramaze gukwama kubera umubyeyi ugatuma utesha agaciro kawe umugore wawe wazanye kandi uretse gatoya bibiri iravuga ngo uretse gatoya nkubwire ibyo ati mama ari kuvuga ni uretse nkubwire gatoya wajya uretse gatoya uretse gato gute uretse gatoya tuza shyira umupira hasi nkubwire nta kibazo ndanakibuka ndanakemera nokangiza ukuri rikambanze nkubwire hari umuhungu ukunda umudamu agakunda umukobwa akamuvana iwabo agatuma ta ababyeyi yamara guta ababyeyi wa mudamu aramuzanya abaye umugore we ariko wa muhungu kubera urukundo akunda mama we akamurutisha nyina ku buryo mama we yanavuze ati ntiyambara yavuze ngo ntarya yavuze ati ntasure nese ibyo byura bivugaho iki urumuhungu ukunda mama ufite mama wakubereye intwari tunamushimira hwari sibyo nyine tumushimire sibyo tumuhe respect nk'umubyeyi sibyo kuko umubyeyi utitangira umwana nawe ni ikigwari ntabwo ari umubyeyi sibyo niyo mpamvu mu kinyarwanda bavuga ngo uburere buruta ubuvuke urakoze ariko nanone se eri ubu nushaka umugore uwo mugore mama wawe agashaka umutwara uko mama washaka apana uko ushaka cyangwa uko umugore ashaka ibyo bintu birakwiriye ura rero timu reka nkubwire njye hari ibintu byinshi we nagwa nkurikiye neza nago ibintu byose ubyiga kuko waciye mu ishuri ibintu byose ubyiga kubera ubuzima nk'umuntu waciye mu buzima kuko we wabuyize byinshi sibyo wenda wagize amahirwe nago byose wabibonye ibyo njye nagize sibyo ariko bitewe n'ibyo wagize nibyo wahuye nibyo wagize uhuraba ufata ibintu bibiri ukabigereranya kuko nawe urareba atasaba abantu bose niko bari gukinira n'ubuzima bwanjye kuko nago mama wawe kumukunda nago bivuze ngo aze gukinira mu buzima uramutse se ukunze ukunda mama wawe n'umugore ushaka waramukunze umuvani wabo papa we na mama we uretse gatoya yumve abo bantu bombi urabakunda ndabakunda binarenga wakumvira nde kurusha undi nakumvira nde kurusha undi aho ngaho icyo ngicyo rero numbajije bigiye gusaba ku bwonko bwanjye buturuna apana mu gishinwa ko mbuza ngo kinyarwanda cyanyacyo ari cyo nkundira perezida ndabikunda uretse mba none uzacunge bano uzabaze barabana bo mu muhanda babandi baba mu muhanda gusa perezida bamukunda icyo mvuki ijambo bazakubwira agatura niwe muntu urenze ababyeyi kurenza abandi babyeyi ubwo icyo ashatse kuvuga urakize yigisha byise kurenza ibyo twakiga kandi atarinze kubicisha mu ishuri ntabwo abicisha mu ishuri uravuze ati umugore akubaniye neza waramukunze umukuri wabo icyo ntigusubiriremo sibyo mama wawe nawe yakubereye intwari ni umubyeyi mwiza ninde uzumvira kurusha ako se timu nakubaza uzumvira ikintu niki ibi ngiye kubaza ibintu bibiri baramubajije byinshi nakubaza isi yose kamubaza ibintu bibiri nawe umbwije ukuri mama wawe wenda yaguta sibyo nkurikire apana guhita unsubiza mama wawe yaguta n'umugore yaguta ariko se mama umugore bawitonze uretse nkubwira akantu kamwe unyunguye kandi sibyo
mama wagutaye n'umugore akaguta uwakoze ikosa rikomeye ninde so wagerageje kunyumva na akose wowe iyo koso uri bwa nyimbaze ubashije kumva icyo chatse kuvuga kugira ngo tujyane neza buri muntu wese uzajya ubaza undi ajya musubiza kugira ngo bize kuzikana neza okay kawoze buwizi sibyo ishashatse ntabwo yambajije yambajije yakubajije chaka rono ntabwo wigeze umusubiza mu bintu bibiri mubajije namubaje harimo maguta n'umugore wawe akaguta ntabwo ari yabasha kumva icyo nshaka kugera kugeze kumbaza ariko nawe ntabwo wamushubije ari no gusaga cya kintu ushatse kumubaza ari njye ukisha kandi naka kibubaje wakansubizaga mubaza agasaga ukisha buriya mama wawe agutaye ibyo ni ibintu byumvikana yaguta sibyo hanyuma se numba witonze n'umuntu naga ari imana mama umugore washatse yaguta si imana n'umuntu kandi bose bawitonze ariko reka rangize reka soze kuri kwihuta kandi mufite wenda gufite ngenda gake se nakubaza mama umugore iyo ugiye gusaba imbabazi hari byinshi utakaza kujya mu mugereho kugira ngo uzana kubabare agaruka iwawe hari n'igihe ujya kumusaba imbabazi akanga sibibaho se cyane ukagenda ukinginga naze cyane agaruka mu rugo rwawe ariko mama wakubyaye umuntu udashobora gutakazaho byinshi kugira ngo azakubabarire mama wawe wemera kugenda ugataka ukavuga ati mama ufite ingingo ebyiri zibasi kurengera makosa yo kuyemera gusaba bihagije ukitwara neza mu muryango ukamera ko wisubiye umubyeyi atagukubabarira ni gute uwo mubyeyi utamukunda umuntu uzakubabarira si umugore umugore ni gute wowe umugore ubona uzajya gusemba wose ukabona ntabwo agushaka sibyo aratabuhwise niwe ndi kubaza uyu wenda abona ukuntu ateye ntabwo ari kubyumva neza none se reka nkubaze nawe urakoze cyane mbaza muvandi umugore ugukunda nawe aragukunda cyane urakoze bose baragukunda bose barabo wabyitwaramo gute byo bose bambo ndiye warutishe uzi bose uriya muri byo bitatu wabari muri byo bibiri unsabye barimo icya gatatu kiri gahita cyiza umwana wabyaye umwana asajemo ajemo ate dusubize hagati ya mama n'umugore n'umugore wawe hagati yawe nka mama agukunze bose nta umwe natandukanya n'undi bite n'umutima mfite kuko mfite umutima umwe sibyo ntabwo tayiga cyangwa eric ntabwo eric nzigera mfata umutima wanjye ngo ngukatemo kabiri ngo ngugabanye nzawuhereza umuntu umwe gusa nzawuhereza mama wambyaye kuko mama wambyaye ibyo nagezeho niwe watumye mbigeraho uwo mukobwa namumenye kubera mama iyo utabaho ntiyari kukubona ntabwo nari kumubona ntabwo mukubona ntabwo nari kumubona kandi usubize njye ni ikibazo kimwe cyonyine nakubwiye ngo oya nareka mubaze kamwe nange umbaze nakwaje ikintu kimwe kandi cyoroshye mama wagutaye akakwihakana akakugira ikabutura n'umugore washatse nawe akabigukora waba ufite ikosa rikomeye ninde ari mama ugutaye n'umugore akaguta uko ufite ikosa rikomeye ninde uko ufite ikosa muri iyi si ni umubyeyi aha rero ibintu byose bavuze bihawe wuke kubera yuko iyo uza kuvuga ngo ni umugore wari kwa wibeshye dore impamvu urukundo rwa mbere ubundi urukundo rwa mbere ni umubyeyi umubyeyi bajya bavuga yuko uretse gusobanurire umubyeyi ni isoko bajya bavuga yuko umubyeyi arenze urukundo ahubwo umubyeyi akwiye kuba isoko y'urukundo ahubwo se tim nakubaza reka nkubaze uzareba ukuntu inka ikunda umutavu wayo uzawenda uzabibona wenda de buwizi tugiye ku bintu bihambaye n'ubu uri mu ifamu sibyo uzareba ukuntu inka ikimara kubya ukuntu iyo irimo kurisha ukuntu itabaza umutavu wayo buri soko ndirabira kuko iba ikeneye umutavu wayo kuko iba iwukeneye ubundi bajya bavuga ngo umubyeyi ni imana ya kabiri ku muntu urakoze imana umubyeyi ni umuntu ukwiye kubahwa cyane ariko navuze ngo nawe bivuze ngo nawe akwiye kuba ari umuntu kwitangira kuri levo irenze abandi bibaye ngombwa ko wa mubyeyi atakwitangira kuri levo ya ya mana yawe ya kabiri ni ikosa rikomeye kurenza abandi shuwa setima iyo ni iyindi debate ikomeye kwihakana umubyeyi wakubyaye icyo kintu avuze ntabwo ari cyo kiri gihuye n'ibyo turi kuvuga icyo ngicyo yazagifata umwanya bakibwira abandi bantu kuko abantu bari kudukurikirana bashaka gutekereza byinshi bakeneye gukurikira ibyo tuvuga wazagishakira undi munsi ahubwo najya mwibutse we ntuzigire ubabazwa yuko umubyeyi yakwanze cyangwa umugore yakwanze ahubwo wowe dore mwibutse kuko iyo atakuzana ku isi unababare ntabwo wakabaye w'icyuri cyo kuko ibyo wize byose wabyize kuko abo bose bagutaye rero reka nkubwire ariko se timu wahitonze wikiruka aho turi hose tuba turi kumwe nabo nanjye ngiye kuvuga imbere yawe navuga ati baranaye kubona ngo tugendane sibyo
bisobanuye ariko icyo igisobanuye niki nago bakuzanye kugira ngo byose babiguhe bakuzanye ku isi hari byo babashije kuguha sibyo ibindi ukeneye kubyishakira ako se reka nkubaza ikibazo kimwe urakoze inshingano y'umubyeyi ku mwana ni iyihe uretse gatoyo nsubize witonze bitekereze neza ubitekerezeho neza uretse gato ariko ako se uretse gatoyo inshingano y'umubyeyi ku mwana umubyeyi urimo kureba kino kiganiro ufite umwana mutoya ku mwaka umwe ibiri cyangwa amezi cyangwa imyaka ingahe utaragera kuri level yawe inshingano ye kuri we yakora kugira ngo umwana wazamukunde ni iyihe akira subize inshingano ni iyi kuba umwana igi umwana y'umubyeyi nta kintu ubugomba kumufasha ni ukumwigisha ukamushyira mu ishuri we igihe yashuri atari bashije ukurikira icyo umwana ashaka nago wowe ngo nimba bya bindi bimunaniye ngo umutotiri ngo umbe ngo ugiye kumubangamira ikitamurimo no niba umwana buri umwana unawe nk'umuntu mukuru kuko umurusha ubwenge ubureba icyo ashaka nago bivuze ngo ngiyewe wowe uri papa sibyo naguze ngo papa wundi hiri ishuri nje nawe ushatse kugyiga wenda nagiye mu kwiga uri kubona nago ndi kwitwara neza ndi kugenda mu rukiko rubi abana kwanga kwiga oya nacyo ikintu muri iyi si dukeneye nago nje nyeneye kubaho baba nkuko nabayo bo bakeneye kubaho nkuko abandi bose babayo acyo nshaka kuvuga ni iki umwana naga imba kwiga agomba kwiga sibyo naga agomba kutareka kwiga nago mvuze ngo wawundi ubona mu muhanda wa wayimbobo ngo abe ngo wawundi abaye mu muhanda nago umwe ureba mu muhanda nago navuga ngo nuko w'iki washatse yakibuze ntago twamushima nago twamushima ati mpamvu tutamushima na wa mubyeyi ariko wamubyeyi nago twamushima kukura mwana ushobora kunanira na nkuko wabivuze ashobora kunanira ariko hari ibintu byinshi byatuma umwana atananira abananiranye se tubabwira icyo ubu ngubu ari kureka dore impamvu rero impamvu n'ababyeyi wenda babyeyi babyumva fata umwana wawe nimba ubona ku ishuri bimunaniye gerageza umushyire mu cyo abashije kujyamo cyakintu nimba udafite ikintu ubushobozi bwatuma kijyamo nimba ubona adafite ubushobozi bwatuma kijyamo njyewe ndahiye Eric imbere y'Imana mpfukamye nsabye Imana uri umubyeyi dore impamvu kuko rajya ubwajya ndi umwana igihe umwana wowe ubu bwazafata umwana sibyo ntabwo ariko kuba mvuze ngo ndi umwana guze ngo ndi umwana mu mutwe cyangwa mu myaka cyangwa mu sibyo ubwana ushobora kuba manifesto kuva ati ndi umwana n'iyo wabona manifesto kuva ati umwana cyangwa wifese ngo ndi umwana kubera ntabwo kurya neza bivuze ko burya igihe umuntu arya neza ukaba ati niki bebe utazi uko ateye kubera niko kubaho neza wishimye kuko njye mbona ndi umwana uhora wishimye n'umuntu atsiga ku nyanda wawe njye ndi umwana wavutse wishimye unahora wishimye sibyo mu gihe mfite n'iki byishimo gusa icyo nakibutsa abantu ntabwo nimba umwana akunaniye bivuze ngo umwana yakunaniye vuba fata igihe umuteho wumve ko ari umwana wabyaye nimba ari n'igicumba yaragize wumve ko bikubabaje ariko kukubora mu byayo niki imana yashatse kukuzanira yakuzanye ku isi kugira ngo ufashe nawe undi uzakuvamo rero ufata yuko asa ufate n'uko ateye nimba ari ikimuga umufate ko ari ikimuga kandi nawe mugenzi wawe ni wa wundi mutura wa cyangwa mugenzi w'inshuti nabona ari ikibuga ntazafite umwanya ngo ni ikimuga mufate uko ateye ntufate ngo ni ikibuga nanjye ngo nimba muce ngo wakimuge cyangwa wambowe cyangwa uri iki oya fata umwana uko ateye yaba ari mu kimuga yaba ari umuntu muzima yaba ari umuntu warohamye ubona ari imbobo iri mu muhanda unywa amatabi mvuze ngo umwana ugiye kumuserereza ahubwo mwegera umwigisha umwumvishe icyo uwo murusha sibyo nicyo nshaka kubwira umuvandimwe wowe umva icyo umurusha aba ari icyo umugisha inama we natayumva timu nicyo nshaka kumubwira timu mu minota mike dusigaranye ndashaka kumva n'ibitekerezo byawe icyo nshaka njye nicyo nirange ndi kugeza ku ngingo icyo nabwira timu we nuzabona umuntu ngo yararohamye ngo nawe ngo umufate wongere umurohe mufate umugisha inama yanamaranga no kuyumva umutwara utwara ngo umurohore iyo urakoze muvane ntabwo wenda njye nange mba mbize ngo niyo mpamvu niyo mpamvu njya ndi kumwe n'umuntu nduta kuranduta cyane mu bintu byinshi no mu myaka no mu bike ariko niyo mpamvu nshaka kukwigiraho byinshi kandi ufite ibyo uri kumwigisha binarenze ubu se ibyo nabashe nanjye nk'ibyo nanjye nakubwiye utaruzi hari byinshi utarunze ariko nanjye hari byinshi nakumenyeyeho byinshi binarenze n'ibyo abantu bakwigira niyo mpamvu isi yose igomba kukwiga ikavuga ati uyu muntu ni igice abitse muri we bagakanda hariya bagakanda byari muri inzogera swa purayimu ngo inzogera wajya muri ni ibiki ngo swapu ngo
Ako se mari kumbaza subscribe. Subscribe. Okay, ngao vuga subscribe. Subscribe. Na mwana wamponye midaje ma. Kana ko bari byanyabyo. Ngo nimbari nzogera gukanda AC ugakanda okay. Oya, seraga njo anu. Mano kaje na uneza. Nuga tumitukanda subscribe. Wede tima. Chakora. Buri iki kigaruro cyacu twagiye tugaruka cyari ku mibanire y'ababyeyi. Gusa kintu nakibutsa abantu. Muri rusange. Kintu nakibutsa abantu ibintu bitatu. Nuko abantu nago tuvuze ngo abantu tubashishikariza guseka cyangwa kwishima kumva umuntu yishimye. Ngo cyangwa ugiye mu mana ngo wicwe n'ibitabi n'ibiki. Kura amaboko mu mufuka. Gukora. Ngeje ubona naciye ku bakobwa bari barimo gukora. Kubwa bize banarenze imana bangabo rero tubona mu muhanda. Muri umukobwa ngo ni mwiza ngo abaye imisi ngo niki. Nago rawo yabaye imisi ngo ni ngo ni mwiza. Abantu be barenze imisi. Babarusha abantu bari kiye. Yikoreye itafari mu gero kuzo ku rutugu. Ndavuga ati mana abana bari mu kazi. Ndavuga ati cyokora kuva mbaye nubwo bwa mbere mbonye abakobwa batatu barenze mu uko nigeze. Bara abakobwa batatu mwe yikoreye umucanga undi yikoreye itafari undi afite inyuma. Bashobora kujya mu marushu. Ye bana mana. Narabarebye ndavuga ati abana bagiye kuhatanira misi. Na misi nago yageze yaza kumanya abantu bavuga ngo umuntu akeneye misi. Wapi? Ba gorarambutse. Tiba mu Jean Baptiste. Nana arabana beza mana. Nukuru kw'Imana mana. Niyo mpamvu ikintu ngiye kubwira abantu. Mukura amaboko mu mufuka mwumve yuko igikene wari business mukore mufashe n'ababyeyi banyu naga kazi kigize kabu umuntu azakubwira ngo yabuzakaza akantu gatoya ku kigano kindi wakoze kuri no channel yacu Gihozo TV hari umukobwa agukunza ariko mukuru yewe we kuri wowe reka kuba ndetse gato kubaza sitonde kandi nyumve neza muhe mike kuri wowe umukobwa akunda no umukobwa umeze gute turukoneye Je ndu mwana ndu musore w'imyaka ingahe Bona keshi mu ndakoresha ko ndu mwana ufite imyaka ingahe Je mfite imyaka 23 Eh muri uyu muri iki gihe urumubebe bawita muri iki gihe nge kuzuza imyaka 24 Kubura kubura umubebe ni mu mutwe mana umuntu azabuga ngo uri umubebe umubebe ni biki se Na ubebe babo nge bunge kuzuza imyaka 24 narwo birwa renze kino bino by'umweru bibiri ndaba nujuje imyaka 24 Sibyo ariko ndu muntu mu buzima ukunda gukora nje nabuse nabuza ahantu nakora akazi ka kabiri uko nge nkora akazi kamwe ariko mu minota ngira yo kuryamira mbangamira uko nge nukuri niyo ndi mu kazi cyaje isaba bavuga ngo umuntu ngo yatashye ngo sasaba ngo sasita birambangamira suko kubeshya nukuri kw'Imana mba numva yuko nge nahora nkora umva yuko icyo nshaka naza uko icyo nshaka nabone nakigeraho ubwo umukobwa we icyo nshaka nshaka uko gukora Nubwo bakora muri toilette uko ukoropa uri umukiri na ukora he uri ukora ari ukora winjiza ari kumva yuko winjiza kandi akazuka ariko apana kuba winjiza ntabwo ndyo nyene winjiza ubyishimiye umva yuko akazi ukora ukishimiye birenze uko ugatekereza nzagukunda ntabwo mvuze ngo uri igitabo ku myaka si kubyanye n'imyaka na ntabwo imyaka yo nyireba eh taye size za size size waba uri igicumba utari igicumba umva njye nibutse umuntu sibyo arumushashi wigeze kumbwira yari kungira inama arambwira ati mwana wanjye nagukeneye wowe umuntu ngo nuko akuze unakeneye ko ari muto oya wowe ukeneye umuntu ufite ubwonko kuko nureba mu bantu kuko abantu bari abakera abo bose barakubeshya ariko kuri uru n'abantu bariho n'abantu bari abakera abakobwa bimwe kuko nyine narabaye nta rugore ako se eri buretse gatukurikiye imyaka ya mikeya uvuze yego umure bo bayo babajwe nani mwako na babajwe bizi mu mya wowe ko babajwe uko ari ukusa nge na babajwe kuko ndi rero na babajwe n'abakobwa bato wowe babajwe n'abakobwa bako ako nawe ari umusore muto urakoze papa nicyo kintu mukugira cyane rwose uri kugurikira mu wiza tubaza Tayiso ndaraje kuta bana ngiye mbere sister bana. Ubwo nuga tawo mu Rwanda ba Canada. Aba muri Canada azanjyana muri Canada. Kiza kirakora manda nake bya sister. Mu myaka ya ufite. Buze gira ukunda abo zakunda business. Ko ukunda business neso zakunda no kuza. No ushatse kuba kuri mahungu bavuga ko ukunda utabona. Yes. Kuba bore nabo ni muntu umwe. Bona ko ukunda urugo. Abaye gusa. Abaye ko nakamenya ko. Naye tuzana hanga nawo bya tukundo. Je ndinje ubona zaza mitabira wa mbere kwa niki impamvu za bereka zavuga kwa nibyo yankoreye nzi nzi nigize ngombwa uko nje nabo nigize ngombwa ukundi impamvu narugumye ubona bona bose ramba bazaga yaza kame cyati kwa twaje ama yuta umaze gutekereza n'abantu banga hehe maze abakobwa tumaze gukunda eh abona te apana abona teresa abo twakunda uko nje nakunda nyina abakobwa bane umaze gukunda n'abandi
Tima, kubera ko ari njye wabatumiye
hari ikibazo nanye nari nakubajije nese tima muwe bihagaze bite yakwifuza uwo umukunzi umeze gute urumva umeze gute mu gusoza urumva iyi muvane byo bihagaze bite tima uwe umeze gute uteye gute ariko se abo ureshya gute twatambukiriye tukajya tugomba kujya muri secteur zose ariko se bro muvane we wawe yabanje arafukisha ati se niba ndi kwaga kawa mbeshye yabanje mbeshye byakase katura kuvane nawe nakoranye yakubazaga yitwa team akunda abantu bameze nka timba neze kubwira wowe waje umbeshye wowe turureka gute ndanese n'amukupa ahuye ramuga ati wabeshye ati timba ashaka abasore barambitse batabeshye kandi wagejeje kubeshye gusa n'abagikwizeye bakagukorora ngo reka guhereza kurumuna ndabona ati kurumuna ngo yabeshya nawe reka ngo wowe nzaguhereza rumuna mwivugane kubera kumbeshya gato gusa kuyiri umuvara mufata nk'ahari garavure ya papa cyangwa mama kuko ntabwo ambeshya nawe si kubeshya arambeshye umukobwa ndetse umbwira ati ntabwo mwahuze igihe wowe wambeshye n'undi wakubeshya ubwo wowe guma hariya naba kwishimiye guhuza imana izaguhuza nawe ahubwo se twaze tukumva uyu muntu atadubeshye tutari no gusoza tujye mu gusoza tukigira mu bindi byacu wowe reka tumuhe umwanya ikintu cya mbere uhereye ku kintu cyitwa gushaka urashaka umuntu umeze gushaka rero ni ugushakisha uri kubyumva neza nubwo gushaka no gushakisha n'ibintu bimbangu rwose urumva rero muri kwa gushaka hari igihe gushaka kwawe kuko udahuye n'icyo ukeneye ahubwo kwawe ukaba gukwiye guhura n'ugushaka urumva gutsinda uretse se wumve gushaka kwawe kugomba guhura n'umuntu ugushaka kuko gushaka kwanjye naguhuye n'ugushaka bizagira agaciro ariko gushaka kwanjye ni kugenda kukaguha kudashima gushakishiriza agaciro gufite urakoze urimo urabyumva neza cyane ijana ku ijana rero njyewe ntabwo nshaka ahubwo turi muri sitire yitwa gushakisha gushakisha arazamo gushakwa no gushaka uri kunyumva urashakwa uranashakishwa nanamwumvishije neza cyane agushakisha ubu ni we muntu nkeneye ugisubije neza cyane tima adusubije neza itonde none se tima umva ukuntu bimeze uwo muntu wagushakishije igihe kirekire akugezeho rero akugezeho akakugera imbere wamwemerera gushakisha k'uwo muntu kugomba guhura no gushaka kwanjye ushaka umushaka njye ntagushaka neza cyane biravuze ngo ugomba kuba urimo ushakisha nanjye nshakisha tugahurira mu gushaka okay bimeze gutya nanone nawe warashakishije umuntu washatse ntagushaka bigenda gute uba ariwe ugushaka nawe umushaka ubwo muba mushakana mwese reka dusoze tuzakomereza aha ngaha urumva twihute uzi ko ugiye gukomeza ikiganiro wamara imyaka itandatu uyu muntu afite ubwonko niyo mpamvu ndi kwibutsa abakobwa bakeneye imbuto
Bikomeye cyane. Kwakunda abaturage bagati perezida turagutora turagutora. Ubu na perezida bakomeza kumutora. Ko wababonye ubwo. Uyu mutame kigano cyose azakora. Bazifuza gukire. Reka tuna. Utakire bayakire. Kubereke. Afite ubwoba kandi. Cyane. Ubu ngubu nanjye. Nanjye waje kuvuga ngo mfite ubwoba ese nyigisha. Oya cyane usibye wowe natwe hari nabandi bantu benshi cyane bari hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Bwana Tima Jean Baptiste abari kugenda afasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva Tima uri umuntu w'umugabo cyane ni umuntu w'umugabo cyane n'umurasha arije abavuga ngo abogereza ngabanga banyapanisha biki n'umurasha reka n'umutse ko yira namutse asika mu kintu n'umunda mu gitwango itari pumba itari na kinshi no reka reka uri abashimwa bende bari burugiye abantu babashije kuba bari bagufi Wakoze cyane ku kiganiro twagiranye na Tima Jean Baptiste. Tima hari ikintu ushaka kuvuga cyanyuma wenda dusoza? Nta kindi kintu narenzaho gusa twakomeza tugashimira abantu bari hirya no hino bakurikirana Igihozo TV, basubscribe, bashyira ibiganiro byacu kugira ngo turusheho kugera kure hirya no hino. Tunakomeza kubabwira ngo turi kumwe namwe na Kagaruka, ibiganiro bitandukanye bijya inama ku bantu bakeneye gukundana, bagize amadesibusiyo, ababana mu ngo zabo. Tubateguze ko hari andi mapisodi azakurikira ibiganiro azabafasha kubagira inama, tunanyuzamo kandi kura no mu mutwe abantu baba barushye mu mutwe bakeneye kuruhuka. Aba kumva inkuru zigiye zitandukanye. Ntabwo dukeneye akababaro, dukeneye ibyishimo gusa. Kandi twebwe icyo turi gukora twaje guhereza abantu, twaje kohereza kugira ngo batekereze ibintu by'agahinda. Yego. Tuje kohereza ibyishimo. Tubasetse, tubereke ibyatubayeho, ibyo twabirinze. Banakuramo inyigisho ariko nanone. Muri iyo Covid, iyo Covid ntabwo dukeneye kubabaza, dukeneye kuyivura. Urenda n'iki kiganiro kivurayo? Cyane. Nawe wasetse. Cyane. Reka mpite mbashimira cyane rero mwese mwari mudukurikiye ku Gihozo TV. Mbibusa gukora subscribe kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Kora subscribe, ukore notification, ubundi inkuru zose tuzadushyiraho ujye tubibona ako kanya. Njye nitwa Bowizi, tuzasubira ubutaha. Bye bye. It's our bye.